Muza gusura abantu saa sita koko? Iyo safuriya, umururumba ugira iyo safuriya Saa y'igima. sita njye nta hantu ngera. Uranye isafuriya yose ari ubu naho yakabije, akabije pe. Uretse baza gusangira ibindi, gusangira ibindi n'umwe. Waze tugasangira. Uretse ndabibwira. Ufite agasenda se? Ese agasera kari action. Uri kure. Uri mu kano kantu urabimenye. Aka kantu karagaragara gute kakama kandi bazagenda? Wahagarikije ariko hano ukarya wishimye. Rero kaguhaza. Ukarya wishimye. Oya, kariya ibi ni byo biryo byo mu mujyi. Ntabwo uzaza uzana inda, ntabwo uzaza uzana inda ngo ujye. Uru rw'urukoko rubona rurarya wenyine. Uretse hafi imbere yacu, iyo mbere y'abantu bo mu cyaro. Se watuvanye mu ntara, ndamwanga kuturangira. Abantu bo mu cyaro muza mufi mwitwara mu tereni wanyu za Kigali. Katugira. Uretse ibipfundo agatoki wahawe. Genda gake mana, abanyamujyi wamenye wasanga harimo n'inyama, turarya inyama. Imwe zirimo. Aya. Mbere turarenga ku cyo wakiriwe, ndayakubise gusa. Turarya inyama. Ndetse ba Mwe mwicaye mbanze mara kano kantu. Uyu ni umuti. Nyine umva se, mbese ubona gutegura. Ibi nimwe bita keke se cyangwa ni kata? Pizza. Ubona gutegura iwari pizza ubwo ni umuti. Ni umuti ye, mwicaye. Pizza. Nakibona. Kunde buri gukura nk'ukurura inkoko. Ni pizza. Mva hejuru fata. Ngenda ndazirike. Ubundi mwaje mwariye? Twari kurya ufite we ngo nitubona ko ufite akazi kihutirwa. Mwaje muze kurya kwa Nuzi. Abakira ibyaha. Subiza muze yakunda ndakajugunya. Se ndaduhaye ibintu biri mu Akanze isafuriya. tonda rero. Rebera mani. Kigali niko tuba. Hano ngo ako kantu wakarya. Njya akangaka. Kuko wakarya. Nakaza. Njye ntabwo nakarya, reka reka. Zana. Ni ukwinyuguza umwanda navanye mu Ruhango. Kigali ni gutya tubaho. Reba nawe wasimbukira, urasimbukira munsi y'urubuga ugakura umwumbati nyirakura he mu mujyi wa Kigali? Se Mu mujyi wa Kigali. Mbona wajije ibi bintu uri kurya. Mani. Ibi ufite isafuriya. Ibi ni ibiryo by'abazungu. Isafuriya zingana zitya. Ariko uba witonze. Waragejeje. Uzi Wowe ibirimo? Warakize. Wenda harimo ibi. Katurebe. Si ubwo usanzemo igikeri wakirya? Ariko amazi bafite mani. Usanzemo igikeri wakirya? Kumvikana, bivuga cyane ibintu, bivuga cyane kuko twagowe. Twagowe. Ese nawe ujya undebe uburajya. Intoki zanyu. Tubwiye ngo dukore mu Mva mubwire. Icyo nzi cyo, ibi ngubi kugira ngo bikore sakira irego. Ariko turebe ko nubwo tutabiteye. Njye ntabwo ari bubinjyane iyo sahane nawe. Tonda reka. Ntayikuryane. Tonda namwe. Rero tutajya kuyifata. Kutajya mfata si ibyo biriye. Witonze, wowe witonze, ndabaha. Ubwo akagusanze Mufite iwawe. inda, mufite inda. Ubwo akagusanze Izo nda iwawe. zanyu, izo nda zanyu ntabwo ari izo guhahira. Iyanjye nashyifate amazi ishyira ibyo twiriye. Nubwo nagusanze Iyanjye iwawe. nashyikiriye. Nubwo kagusanze iwawe, ntabwo warya ibiryo byose, amasahane yose. Amaraso mugabanye. N'isafuriya. Mugabanye inda, mugabanye inda. Uyu mwana mwongorera ngo mugwinya. Aya. Ntuzagaruke inaha i Kigali ntabwo uteze amabanda akakwiba. Ukaba wizeye, sinzi niba umuzi. Sosi se Isosi se isa iyi ni barafu se? Mbese Isosi nyine. Isosi. Banza unywe isosi, urarya inyama nyuma, siko se? Oya. Aya. Isosi isa gutya se, ese jya muri Kigali zisa ubweru? Sha nkabona mushiki wanjye yaramugira injumbure. Ariko biriya kintu Wagaburira mushiki wanjye isosi. Nta kintu kiwanyu kitazanye amatera ukamwongera isosi. Twumvikane, nkabona mushiki wanjye yaramugize Uretse nza injumbure. Mushyiramo agasenda, umunyu urimo. Kigali nibwo tuba. Ntabwo uzaza uzanye inda uza kurya ngo kwa bene wacu i Kigali. Ntabwo muzi uko tubayeho, turara amajoro tugenda. Noneho aho sinzi ikibaye. Agasenda, uretse we jya urusenda, jya urusenda, urarya inyama nyuma, nazo hari utazibona. Petit frère, urumva ibintu avuze, n'inyama yawe tutazibona. Ewe oya, uraziduhaza. Abakire mubayeho neza. Reba ukuntu kimwe uranywa nk'utazabaho wowe. Ndakubwira ngo igihugu gifite abantu nkawe 10 cyahomba. Bahombera inzira. Nuko ari ibintu. Kubera bari rwose wakira. Rwose isosi igira gusa. Rwema isosi utaraduha inyama. Isosi utahe. Oya. Mumare niyo sosi mutahe. Iki? Isosi utahe. Hahe. Sere isosi wagire. Baramo isosi n'urusenda naguhaye. Sere rarobazi. Ni isosi utahe. Isosi turabona isosi yonyine tu. Aya kwibara rabiri. Itike se twayizanye ariyo badutekeye. Ese watubwiye ngo tuze uduhe akazi. Hamagara nyoka y'inzara bakohereza amafaranga kuri mobile. Ubwo nyine ndahamagara po. Muhamagare. Mu cyaro se uzasubira ndatahiye. Nasize Ese yitira. baramuhamagaza ubu. Baramuhamagaza ubu. Uze iri rirageze Rwamagana. Umuryango ugenda n'ibintu. Uraza uduhe inyama. Ngo iyo sosi utahe. Duhe inyama. Mwumva ngo oya buretse gato. Uyu mwene niyo waturangiza. Ntitutaha. Ikigali ni uku tubayeho, mwumva ngo tuba za Kigali dufite amafaranga ntayo. Nayo. Rimwe na rimwe muzasanga twirashe iwanyu. Akadebo utayihuta. Kundeba urebamo washyizemo. Izo nyama. Ese ashaka kuwutuye yaba wenyine. Iyo nyama se wayitujyana. Ntabwo ngiye gusiga umusore. Umva twakwihanganiye kuri capati, tugangana kuri kato, ku bikoko, kuri keke. Iyo nyama ntabwo wayitujyana. Uretse reka mbabwire kuri muvandimwe. Iyo nyama ntiwayindya. Uretse kwikura. Ngo bya pizza reba ariko ni pizza cyangwa ni se. Uretse mubwire. Iyi nyama ni igike. Ndetse ubwo isosi y'igikeri. Niba yayikennye se ntibirye. Ukuri isosi ni inyama n'igikeri. Turi ibikeri. Kuri igikeri kiba gifite ubushize bwinshi cyane. Kubera ko n'abantu bo mu cyaro ntukaze umuntu ufite. Yagukwaho uretse. Wirya ibikeri. Wirya igikeri. Aratubeshya wagira ureba. Ntabwo twari mu Kigali basigaye Nanjye ubu ngubu nabivuze Oya, ndabizi. ntabwo atubeshye. Babimbwiye mu kanwa. Ntaduha umurizo wacu tubona uwo turya. Ntabwo atubeshye ntaduha umurizo. Barajya kukubeshya ngo. Umurizo mba nawuzi. Duha agahanga. Bajya kukubeshya ngo ni ibikeri. Kuri igikeri siga ako gahanga wa kintu. Ese igikeri bagitaka agasafuriya barakwikara. Inzu ry'igikeri. Duha agahanga kacu. Igikeri Duha agahanga. n'ibishubi. Ni ibikeri n'ibishubi biba biri. Ibishuhe. Ya nyama igihombo. Iyo papa yajyaga atuzana yagiye guhinga mu muceri. Cyajya ajya Burya ntabwo cyari igishubi. Ntabwo cyari igishubi. Ntabwo cyari igishubi. Wari uhari se ayituzanira. Iyo. Niyo. Niyo. Mwana- Iyo ntabwo wari ari igishuhe yafashe mu mazi. Si. Igishubi yavugaga ntabwo ari icyo mu Rwanda. Icyo hanze. Nicyo kiryoha. Cyari cyarabikumbuye kurya. Ibishubi byo hanze nibyo umuntu arya agapfa. Ushaka gupfa kandi ukiri umwana muto. Ngo kirakazira gusa. Oya rwose oya. Banza kukomeye, banza kukomeye. Umugore yasazera. Mbwira mwana wanyu. Yahaze, yahaze sha. Iyi sosi ni nk'igishuhe koko. Yaje pizza, yaje Nanduye yaje n'inyama. pizza. Duhe n'inyama. Ariko mushiki wacu arye. Ntabwo yaje se. Yaje se. Ntabwo yaje. Igihe twaziye aha kandi wa mugabo Reka nkubwire Muri rero, se reka ukuntu nkubwire. mwapfunyikiye. waje iwacu. Reka nkubwire ukuntu Itonde wivugiramo. mwarandiye buriya mwampaye ikirungo. Ariko Umaze kumugira injumbura se ntuzamujumbura. Ariko uzi Wampaye ikirungo. yuko yagize yaje kugira cya gihe. Bamubwire rati. Iki Umukobwa kigabo wanyu cyagize ni Daniel. ibintu mwapfunyikiye. Ntabwo yakwitereka ino safuriya ngo itereka n'amasahani. Uzabane n'umugore. Ntabwo Yigo. ntabwo ari ibyo twapfuye. Ntatari ibyo. Mwapfuye iki se? Umukobwa wanyu utazi gushimisha umugabo, utazi akamaro k'umugabo, twabana. Ntabwo yamushimisha, ntabwo yamushimisha. Ni Kigali. Bajya kumushaka utamuzi. Wese waramushimisha. Byari na nijoro buriya. Byari Yarakurakazaga se. Se wamutwaye ku manywa y'ihakora. Umugore w'ikigogi gusa. Yarakurakazaga. Ngo mwabyaye umwana w'ikijura. Umuntu wibaga n'amafaranga yanjye mu ikofi. Ese umugore wawe. Igiceri cya 20. Mbese akabonye ubwo umuntu ngo wagenda Umuntu ujya mu kabari akamaramo saa 6 z'ijoro. Wowe wamazemo amasangano. Wowe bare Igisinzi. Warengeye. Igicucu. Watubwiye watwimye inyama uduha isosi y'amazi. Mazemo amazi. Urya kato tureba ariko noneho usenya mushiki wacu ibyo ntabwo turi bukiranuke. Reba ari za viza. Amagara so mubwire katamuwe. Oya. Kwanza kamwereke. Amagara Sibyo? Kamwereke. Uretse njye mbanze Za nkwereke. telefone wayishyize. Uretse nkwereke. Kuri ya telefone. Uretse nkwereke. Izacu turazikatira hano ku isahani. Izacu turazikatiraho hano. Asenze twuhira ibisenda. Hamagara papa. Oh papa. Yego, Jeannette ngo garahageze ga. Shyiraho viburere ariko. Izacu ntazo tuzi. Niko mugabo bari kuvuga. Nyumira Izacu uzabona uzakagose. zigiye. Ngo gaje Ceceka n'ibyo bipfa. Ntabwo yaje se? Kuwa kane ntabwo yaje. Mu gitondo. Ni kuwa kane. Mumbe twivugane hano. Wagisaza we, ntabwo wamubonye. Jeannette ngo yarahageze. Ko umugabo wari Ngo yaje ugutwi kw'iburyo kwavuyeho. Ko umugabo wari kuvuga. Uzandaye zaguciye, nzamuciye. Cya kintu ni icyicanyi. Ugutwi kw'iburyo kwari kwavuyeho. Mumbe tuvugane. Uzandaye zamuciye. Indaya mushiki wacu ni indaya. Wowe ntabwo Indaya umuzi. Mushiki wanjye bimeze bite? Mu ntoki. Urugero urabonye. Ukwaha kw'ibumoso kwanobotsemo. Ukwaha kw'ibumoso kwanobotsemo. Aya. Aya, polisi irahari. Irahira, oya. Ngo yakurumaga muryamye. Aya. Ugahindukira ugasanga imbavu yarusingiriye. Ubwo abantu benshi. Muryamye yarakurumaga. Uhindukiye usanga urubavu yarusingiriye. Oya, umugore yabaza abatetse. Oya, nakwereke. Nkazishyira hese nkaziteka se. Nakwereke. Ngo yagucaga inyuma. Kukwereka. Zijya batetse zari. Ngo yagucaga inyuma ngo wavuga ngo akagira ute? Yesu we, wa muntu ni shitani. Uzi ko ngo yari yaramanitse ibyuma ku musego. We yavugaga yamutyarizaga imbere. Cyuba. Reka nze nzane zanjye. Cyuba. Reka nze nzane inyama. We yamanikaga yamutyarizaga imbere. Oya, bure Icara, icara. Icara. Reka bazihorere. Inyama zireka twazihaza. Nakumvisha. Twabyumvise ibyari byamenyekanye. Ahubwo dushaka ariwe turarira twakuwe papa. Ngira mama basekura isombe. Babwira basekura isombe umunsi turazana amarota. Kandi n'imifupa ntituri buyijugunye. Twaje tuje. Ohera. Ebe umugabo we. Ya. Wari bijya. Papa wa muntu ni imbwa burya. Wari bijyama we. Ngo harimo inyama. Isosi yonyine. Yumva se. Wabuze ko wayinyweye. Wabuze ikaregi ko wayinyweye. Ejo bundi zizatugeza kuri Noheli. Uzi ko dushobora kuba tuguye za mushiki wacu wa kintu. Ntabwo ari. None se. Izo mbavu sizo. None se. Iruzi iri he? Inyama zazo zirega zitwereke. Ih. Kumugara twereka inyama y'isosi twanyweye. Papa uretse nze turavugana. Ariko umwami basekura isombe. Birakureba isombe zimurengera. Icyo nzi kereka mubwire. Agomba kukwereka. Ariko wapfundura upfundura. Kamubwire. Umunyama mushaka. Agomba kutwereka inyama turiye aho isosi yazo inyama zavuye. Bantu ibyo bintu bitababaje. Urashaka. Izi nkoko se cyangwa zimwe. Izo watubwiye watubizi iki? Turashaka inyama zawe. Watetse. Inyama zanjye zo dushaka. Ukamuza zimwe kuko ntiyo washobora kandi inyama iba yoroshye washobora. Nta nyama dushaka zino. Iyo watuzaniye ni iyihe? Turashaka inyama y'igishura n'igikeri. Twagiye utubwira se. Ariko ubona ibyo watekereje. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ça. Là, le truc. Eh oui. Yesu! Yeah! Yeah!